Nongeye kubasuhuza, muri kumwe na Dr Starike Muganga. Ubushize nabagejejeho ikiganiro kivuga uko umubyeyi abyara bamubaze, ariko abenshi muri mwe bambwiye ko giteye ubwoba cyane ku buryo hari abatarashoboye kukireba. Uyu munsi rero nabateguriye video irimo amashusho yakorewe muri mudasobwa ku buryo adateye ubwoba, ariko agasobanura neza uko umwana avuka mu gihe umubyeyi yakorewe cesarienne. Ubundi cesarienne ni uburyo bwo kubyara ubazwe, aho babaga ku nda bagashaka inzira umwana anyuramo. Akenshi kugira ngo ubagwe haba havutse ikibazo gituma umwana atavuka neza. Ariko nanone rimwe na rimwe umubyeyi ubwe ashobora kwisabira kubagwa, abaganga bakabyemera. Ni iby'ingenzi rero ko umubyeyi asobanukirwa neza kubagwa, uko bikorwa n'ingaruka biba bizamugiraho ku nda zikurikiraho mbere y'uko yisabira kubagwa. Umubyeyi ajya ku iseta yambaye ubusa. Mbere yo kumubaga, muganga abanza kumva pozisiyo y'umwana, agashyiraho akuma kumva umutima w'umwana, hanyuma bakabona kumutera ikinya. Akenshi bakoresha ikinya cyo mu mugongo, bakakigutera wicaye wunamye. Iki kinya kinjira mu rutirigongo kikagera ku rukiryi, maze kigatuma igice cyo hepfo cyose kitongera gukora, kuva munsi y'amabere kugera ku maguru. Nubwo uba utumva ububabare ariko ushobora kumva ibyo bari kugukorera nko gukurura cyangwa kukunyeganyeza. Mbere yo kukubaga buri gihe bagomba kubanza kugushyiramo sonde kugira ngo mu gihe cyo kukubaga uruhago rutabyiga umutwe w'umwana maze bakaba barukomeretsa batabishaka. Nk'uko ubibona kuri iyi foto, umutwe w'umwana wacuramye uba uri muri nyababyeyi ariko uryamye neza neza hejuru y'uruhago. Sonde rero ikugumamo, bakaza kuyivanamo barangije kukubaga. Kubera ko mu gihe cyo gutwita no kubyara umubyeyi aba afite ibyago byinshi byo kuziba imitsi y'amaraso, hari igihe bashobora kuguhambira ibintu ku maguru bikomeza gusunika amaraso mu gihe bakubaga. Ariko ibi si ko hose babikora. Mbere yo kukubaga rero, babanza koza neza aho bari bubage bakoresheje imiti yabugenewe. Bakagutwikira ibitambaro bisukuye neza biri sterile, biba byatunganyijwe ku buryo nta mikorobe n'imwe iharangwa. Ubundi muganga agasa n'ukunoshesha agapensi kugira ngo yumve ko ikinya cyafashe. Iyo bumvishe utababara rero, bahita batangira kukubaga, bakabaga ku nda yo hasi neza neza hejuru y'aho insya zigarukira. Akenshi babaga hano hari umurongo w'utudomo tw'ubururu kuko ariho bakira vuba. Icyakora hari impamvu zishobora gutuma babaga impagarike guhera munsi y'umukondo. Ubu ntibigikoreshwa cyane, ariko rimwe na rimwe muganga ashobora kubikora kubera impamvu runaka. Ndetse hari n'igihe bakubaga batambitse ariko bakigiza hejuru cyane ku buryo inkovu iba yigiye hejuru. Kubaga rero bava ku ruhu bakajya ku binure, maze bakagera ku gahu bita fascia. Fascia bashobora no kuyikata n'imakasi, maze bakagera ku mikaya yo mu nda. Iyi yo barayitandukanya n'intoki, rimwe na rimwe bakanakurura cyane. Iyo bakurura urabyumva ko bari gukurura ariko ntago babara pe. Hanyuma muganga ashobora gushyiramo icyuma kimufasha kwigizayo uruhago n'izindi nyama zo mu nda kugira ngo atagira icyo akomeretsa. Hanyuma bakata bitonze akugara gatwikiriye nyababyeyi, bagera kuri nyababyeyi bakanyuzaho bisturi bitonze, maze ya mazi umwana aba arimo bita isuha akameneka. Aha rero tuba tugeze ku mwana wacu ugiye kuvuka. Muganga yinjiza ikiganza muri nyababyeyi agafata umutwe w'umwana, maze akamukurura akamuvanamo. Umwana agahita atangira kurira. Hanyuma bagakurikizaho gukata urureri, bakaba bamutandukanyije na nyina. Umwana ahita ahabwa umubyaza ushinzwe kumwitaho, akamuhanagura, akamuha imiti y'ibanze, maze akamushyira ku itara ryabugenewe ritanga ubushyuhe, cyangwa se aho bishoboka agashyirwa ku gituza cya nyina ngo abe ari we umuha ubushyuhe akeneye. Hagati aho muganga ubaga abyaza iya nyuma, ni ukuvuga placenta, agasukura neza muri nyababyeyi, yarangiza akadoda buri gice yari yabaze yinjira kugeza ku ruhu. Igisebe cy'umubyeyi wabazwe ntigitinda gukira keretse gusa hajemo ama infection. Ubusanzwe umubyeyi wabaze asezererwa hagati y'umunsi umwe n'iminsi itatu bitewe n'ibitaro yabyariyemo, maze akajya kwita ku ruhinja rwe iwe mu rugo. Nguko rero uko umwana avuka iyo bagukoreye cesarienne. Niba hari ibindi bibazo wabyandika hano hasi muri comment. Ibuka kandi gukanda subscribe kugira ngo ibiganiro byanjye by'ubutaha bitazagucika. Mwari kumwe na Dr Starike Muganga, naho ubutaha.